Nasimakani ministra wote vya mjuko kwa kwa nyimbo ya kibiri muri tije kuza kwa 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 nyimbo ya kibiri ndio tukasabiri jinsi ndio twari turimo ndio ya jama tije kwa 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 support ya mahindo ndio tukasabiri ndio kwa nyimbo na nashimbe timu ya rasis tumaje ya kibiri. Ni timu nziza twakoranye kandi twatumaze gufata ibyo tumaze gufata irangi tumaze gufata icyerekezo ubona ko ari cyiza kigana heza. Ndashimira rero uburyo twakoranye neza kandi neza tuzakomeza tugakorana RCS mu rwego kiyubaka maze imyaka dutangiye cumi na gatatu ugeze hagati ariko dukeneye nyine ingufu z'abantu bose bakorera muri RCS n'abafatanyabikorwa ku ruhande kugira ngo dushobore kubanza neza inshingano igihugu cyahawe mu rwego rwo kugorora kwakira abantu bakatiwe n'inkiko tukabagorora hanyuma bagasubira mu muryango nyarwanda bari abaturage beza bafitiye akamaro igihugu. Ni inshingano iremereye isaba nyine kubiyumva, igasaba ubufatanye, igasaba imbaraga z'umubiri n'iz'ubwenge, igasaba n'ubufatanye n'abandi bafatanyabikorwa, inzego za leta, abikorera n'abategamiye kuri leta. Mu rugendo rero bashimira ko twagendanyemo neza, nubwo nyine nasize bitanduzura ariko zajya ntera akajisho ndebe ko mukomeza kuzamura neza uko twageze neza kandi nta sigi twaganiriye tumara umwanya uhagije gusobanurira shansiye uko zimeze zose. Shansiye ntimuze kumva izo kubaka amazu n'iki mwumve shansiye muri domeni zose, shansiye mu kubaka ubushobozi bw'abakozi, shansiye mu kubaka ubushobozi bw'imari, shansiye mu kubaka n'indi nyubako zigize, shansiye mu gushaka ubufatanye hirya no hino, ni shansiye nyinshi. Namusobanurira byose sigi ndetse namubwira ko igikomeye nyine ari ubufatanye, kujya inama no kugerageza gutekereza cyane gushakisha ibisubizo bitagombye cyane cyane gutegereza za nzira ziri fomo zo kuvuga ngo hari bajeti nyine leta izaduha turayitegereje, nimba itabonetse turifata gutya gutegereze no kugerageza gutekereza cyane. Nagiye mu ingero z'ibintu bimwe na bimwe abantu bagiye batekereza bishakamo ibisubizo kandi birashoboka, ndumva nimufatanya icyo cyerekezo twatangiye mu bushobozi leta iduha ni ukugendera kuri ya principe ko duhabwa bikeya ariko tukabyazamo byinshi kubera ko ariyo gahunda igihugu cyihaye. So muri bike mu mikoro make igihugu kiba cyahaye RCS tugomba gushakamo ibisubizo byinshi kuruta uko twashakamo ibibazo. Ibyo rero namusobanuriye kandi namwe numva muzakomeza kugenda mumufasha mugafatanya kugira ngo naho bitaratangira gufata icyerekezo gifatika mufashe mufatanye bigifate, ndetse n'ibikeneye gushyirwamo ingufu buriya buri muntu yaje agerageza guhari igihe usanga hari ibyo wenda usange yashyira ingufu muri ibi. Ariko ntubwiye ko muri make iyo urebye RCS uko imeze byose usanga ari byihutirwa, gukurikiranya rero kureba icyihutirwa kurusha ikindi nibyo mugomba gufatanyamo kureba. Ariko namwe murabizi ko byihutirwa byose ariko kandi abantu iyo bafatanyije bareba n'ibyihutirwa kurusha ibindi mu guhabwa ingufu ariko n'ibindi ntibisigaye inyuma. Aba rero ntari muvuge menshi kuko ntabwo ko twaganiriye igihe kinini, ibindi biri muri iyi handover ariko harimo no kuba mpari kugira ngo igihe cyose bazakenera ko twavugana umuntu akagira ibyo abunguramo ibitekerezo tuzajya tubibunguramo ibitekerezo nta kibazo.
magirango rero niye kwizimba magambo cyane soze mbashimira uburyo twakoranye nanasaba ko ari igihe umuyobozi ava nk'ahantu bakavuga ati turagukize so I hope ko mutahize so turacyari kumwe kandi numva atari yo mvugo yenda iri bumperekeze so turi kumwe mbashimira ubufatanye mwagaragaje nanabasaba kugira ngo tugere ku byo igihugu kidusaba cyangwa se n'umukuru w'igihugu yifuza ko twageraho n'abanyarwanda icyo nababwira mwe commanders and staff bari hano ni uko nje kwiga mbere na mbere ni ukwiga kwiga kuko ni institution nshyashya nk'uko nabivuze nzakenera rero ko mwese abari hano mufasha kwiga ndetse n'abo mwaje muhagarariye mukanabibabwira mukamfashira rero kwiga ni ngombwa kuko izi nshingano zirasaba cyane cyane iyo umuntu aje muri institution nshyashya biba bisaba kwiga kugira ngo ibintu byose on a daily basis bigende neza birasaba rero nyakubahwa ministers teamwork na nyakubahwa minister wa defense arabivuze akazi kacu ni ugufatanya teamwork is key mu bintu byose ntekereza rero ko rwose tuzafatanya kugira ngo iyo teamwork tuyigereho ibintu byose bigende neza nyakubahwa minisita mu kanya yavugaga patanazi nibyo rwose yanabrifinze ntekereza ko abafatanyabikorwa cyangwa patanazi tugomba kugira na cooperation nziza kuko na RCS ntabwo ntacyo twageraho tudakoranye neza n'abafatanyabikorwa ariko muri duties dufite turashinzwe kugorora turagorora kiremwa muntu ni ukuvuga ngo ni abantu bagonganye n'amategeko ariko ni kiremwa muntu ibyo ni ukubihuza mu kazi kacu dukora buri munsi yenda nyakubahwa minisitiri ikindi navuga ni uko last but not least biradusaba disipurine nk'uko turi hano disipurine y'abo tuyobora ndetse n'abari kugorora disipurine ni ikintu gikomeye kugira ngo inshingano zacu zikore neza ntabwo rero nizima mu magambo kuko nta na menshi mfite ariko nongere mbashimire ministers baje kugira ngo rwose iki gikorwa cya hano cyangwa cyo guhererekanya ihererekanyabubasha gikorwe neza gikorwe nk'uko tukirangije ariko aba mwe turi kumwe ntabwo bikonje kwiga hirya na hino tuzajya duhura aho abadiporoyinze hanze y'ihedikotazi ahedikotaho ni umunsi ku wundi kugira ngo turangize inshingano igihugu cyadushinze cyangwa se umukuru w'igihugu yadushinze murakoze murakarama koko rwose mu buhana si igihe mushyashya wakomeza mukashyira urwego kuri revo rukwiriye kuba ruriho